Ndakuzwe bavandimwe reka tubanze tubibwire mbere yuko dutangira ikiganiro twabateguriye mu izina rya community ya Emmanuel. Nitwa Suzana Nyiradende, nashakanye na Tanazi Ngendahimana, tubyarana abana batanu ari kumwe muri bo nakiri muri buno buzima, turera n'abandi batanu Imana yaduhaye. Ubundi ni umwe mu bavandimwe babarizwa muri community ya Emmanuel. Nanjye nitwa Murekatete Jean d'Arc, ndi umupfakazi, ndi umubyeyi w'ibana, nanjye nkaba ndi umwe mu bavandimwe bo muri community ya Emmanuel. Ni umubyeyi w'abana babiri, umuhungu n'umukobwa, tukaba nyine tuba muri community ya Emmanuel, hano yaduhaye ubutumwa bwo kuzaganira namwe kuri uyu mugoroba. Iyi migoroba y'inyabutatu community yaduteguriye kuva none kugeza ku itariki ya 8 Ukuboza, ishingiye ku nsanganyamatsiko igira iti kubana na Kristo mu rugo. Urugero tuzagenderaho akaba ari urugo rw'abagaragu b'Imana Cyprien Rugamba na Daforoza Mukansanga n'abana bapfanye nabo. Kuri uyu mugoroba mwiza ubimburiye indi, turaganira ku nsanganyamatsiko igira iti umugore mu mugambi w'Imana mu rugo rwa Gikristo. Urugero twifashisha mu rwa Daforoza Mukansanga. Ijambo rigenderwaho riri mu Banyakorosi umutwe wa gatatu umurongo wa 18 rigira riti bagore mujye mworohera abagabo banyu nk'uko bikwiye mubigirira Nyagasani. Uyu munsi rero niba dufata Daforoza nk'umukristu afite aho abikomora. Bavandimwe, koko isuku igira isoko. Daforoza Mukansanga avukiye Ingoma muri paruwasi ya Cyanika mu karere k'ubu Kanyamagabe ku itariki ya 14 Werurwe 1944. Ababyeyi be bari abakristu cyane, yabatijwe nyuma y'iminsi mike amaze kuvuka ku itariki ya 19 Werurwe 1944. Yari uwa kabiri mu bana 11, ariko kubera ko umwana w'imfura yapfuye akiri muto, Daforoza yafashwe nk'imfura kandi nawe akitwara nkayo. Se Pancras yari umwarimu n'umukateshisti. Daforoza yagiye gusenga iwabo mu rugo kuko gusenga byari mu buzima bw'umuryango wabo, kandi se yakundaga Bikira Mariya cyane. Iwabo buri wese yatozwaga kumenya abazi nawe mutagatifu, ise agasomera buri wese ubuzima bw'abazi na mutagatifu we kugira ngo ashobore kumwigana no kumwisunga. Mu mwaka w'1959 igihe mu Rwanda rwose habaga imvururu zibasiye Abatutsi, bamwe baricwa, abandi batwikirwa amazu, abandi barahunga, umuryango wa Daforoza wari warakwiye iwabo hamwe n'abandi benshi ujyanwa mu Bugesera. Daforoza mu 1959 Daforoza arangije amashuri abanza, niho yinjiye mu mashuri yisumbuye. Nubwo akiri iwabo yabonaga amasengesho ari maremare amurambira ndetse anatekereza ko igihe azahava azayasezeraho, siko byagenze kuko bagenzi be biganaga bamubonaga nk'umukobwa usenga. Yabanjije isave mu ishuri nderabarizi. Umwe mu bo biganye avuga ko yari umwana wakundaga gusenga, ngo yari afite akamenyero ko kuzinduka akajya gusuhuza Yezu muri shapere, akahura n'uwo mugenzi we banavugaga ko basa, ngo buri munsi bava ku meza saa sita bakajya muri shapere, maze Daforoza agatera ibisingizo by'umutima mutagatifu wa Yezu afatanije
na wa mwana w'inshuti ye kubera ko byari mu ntambara yari yaramaze gukwira hose mu gihugu babikoraga basabira amahoro igihugu bidatinze yimuriwe mu ishuri byariraga abana b'abakobwa b'ibutare iruhande ryitwaga Saint Jean ryayoborwaga n'ababikira bo muryango w'ababikira bera ryitwaga ryari ishuri ryitwaga Ecole Ménagère Pédagogique ariko nyuma y'umwaka riza guhindurirwa izina ryitwa Ecole Ménagère batozwaga guteka kudoda kwigisha n'indimi zirimo igifaransa nibindi bifitiye akamaro rugo cyane ko ngo ryari ishuri ryateguriraga abazabagore b'abakozi ba leta Dafroza yamaze imyaka 3 muri iryo shuri bamwe mu banyeshuri biganye nibo dukesha kumenya uko Dafroza yitwaye muri ibyo bihe yari umunyeshuri mwiza wabanaga neza n'abandi agakunda abantu agakunda kuganira no gusabana n'abandi agakunda gukina ariko kandi ukabona yitonze yari yifitemo ubuzima imbaraga akanagira umwihariko muri bagenzi be kuko yari yifitemo ubasha bwo kuyobora abandi yiga gashishikaye akitwara neza wabonaga yararezwe neza nyuma y'amasomo akihutira kujya mu rugo kugira ngo yubahe umuryango wa nyirarume wari umucumbikiye maze muhira akaba umunyamurava mu kwita mu mirimo yo mu rugo yari afite umutima nk'uw'abana byose akabikorana ibyishimo yari umukobwa w'intangarugero Dafroza yari afitanye umubano wihariye n'Imana akakunda gusenga mu kiruhuko cya saa sita akajya gushengerera ndetse agatumira n'abandi bana ngo baze bafatanye ntiyashoboraga gusiba misa yo ku cyumweru na rimwe mu gihe cy'ibizamini agasenga bishyizeho umwete naho mu kwezi k'ugushyingo kumwe dusabiramo by'umwihariko roza bacu bapfuye yajyanaga na bagenzi be gusura no gusukura imva zo mu mwirimbi riri hafi y'urwunge rw'amashuri rwa Butare ari mu mwaka wa kabiri yavugaga ko azaba umubikira ukabona arabyishimiye ndetse n'umubwiye ko atazaba we ukabona biramubabaje bisa nkaho bigiye kumuriza ariko muri icyo gihe hari umuhungu wamukundaga cyane ndetse wifuzaga ko bazarushinga Dafroza aza kwemera gukorana nawe urugendo rw'ubushuti bugana ku gushyingirwa. Dafroza yarangije amashuri yisumbuye mu mwaka w'1962 ahita ajya gukora nk'umwarimu mu mashuri abanza muri paruwasi ya Cyanika aho yavukaga. Hashize umwaka umwe gusa mu bihe bya Noheri 1963 imvururu zitangira mu karere kaho yakomokaga mu Bufundu haba ishwa ry'abatutsi no guhunga kwa bamwe benshi bo mu muryango wa Dafroza baricwa barimo Saverina wari nyina wabo ndetse akaba yari yaranasabwe na Sipiriyani Rugamba biteguraga gushingana urugo icyo gihe barimo kandi Gatarina umuvandimwe wa Dafroza wari warasigaye mu muryango nyina avukamo igihe abandi bari bimukiye mu Bugesera ibyo byababaje cyane Dafroza nyuma yaho mu 1964 Dafroza yagiye kwigisha mu mashuri abanza y'Isave yayoborwaga na bene bikira kubwo impamvu zinyuranye Dafroza ntiyakomezanya urugendo na wa musore wari inshuti ye muri icyo gihe Rugamba rero arashegeshwe n'urupfu rw'uwo yari yarasabye witwa Saverina amaze kuzanzamuka yiyemeza kongera kubaka urugo atekereza gushaka umukobwa w'umuryango wa fiance we wa mbere maze ahitamo Dafroza
aramureshya ariko dafuro za urugikomeretse kubera ubwicanyi bwibasiye iwabo biramugora kumusubiza ariko buhoro buhoro aza kumufungurira umutima yemera kubana nawe Cyprien na Dafroza bahanye sakramento ryo gushyingirwa kwa 23 Mutarama igihumbi kimwe 1965 I Kigali muri Paruwasi y'Umuryango Mutagatifu twavuga ko iki nacyo cyari gitangaza guhanisa iryo sakramento kuko Rugamba yari yaratakaje ukwemera imyaka 18 yose imbere yawe ugereranije n'uko Rugamba yari yarakoranye urugendo na fiancé we wa mbere umuntu yavuga ko yabanye na Dafroza batarafashe umwanya uhagije wo kumenyana urugo rwabo rwabayeho ibigeragezo byinshi bisa nk'umuriro ruyungururizwamo kugira ngo ruzabe zahabu ibengerana Dafroza yagombaga kwiga kubana n'umugabo wakomeretse Rugamba yashakaga kumubonamo Saverina yari yarananiwe kwibagirwa yakomezaga kumuzirikana mu byo yandikaga amafoto ye ari hose mu nzu mbese icyo gikomere gituma umwana wa Cyprien na Dafroza utagenda neza Rugamba yarasanzwe abana na mushiki we wamwitagaho Dafroza aje muri urwo rugo ni nkaho yari ahasanze mukeba ntabwo byamworoheye kuhabona umwanya we usesuye nk'umugore mu rugo bidatinze nyuma yo gushyingirwa Dafroza yarasamye abyara akana kitabye Imana kamaze igihe gito kavutse ariko babanje kukabatiza bakita izina rya Yozefu nyuma yaho bamwe mu miryango yabo batanyuzwe n'uko Rugamba abana na Dafroza baza kurega Dafroza bamubeshyira ko yabafite inzaratsi ndetse umwe aza gushyira utwatsi munsi y'umusego wa Rugamba Rugamba bibonye ntiyabyihanganira afata icyemezo cyo gusenda Dafroza igitondo kimwe nta kintu na kimwe amubwiye Cyprien yashyize Dafroza mu modoka aramusenda amusubizi wabo amutesha akana ke kari kakiri gato cyane agahinda n'umubabaro byari byinshi cyane mu mutima wa Dafroza biramukomeretsa bitewe cyane cyane nuko atumvaga icyo azizi kuko yari umwere mu byo bamuvugagaho gusendwa kwa Dafroza byahagurukije inshuti z'umuryango harimo abapadiri n'abihaye Imana na bamwe bo mu muryango wa Rugamba cyane cyane se yubahaga cyane nuko bashakisha ukuri kugeza bamenye ko Dafroza ari umwere Cyprien noneho ahita agarura Dafroza mu rugo mu bintu byakomerekeje Dafroza nuko muri uko gutandukana yatandukanye n'umwana muto nuko yagaruka agasanga umwana yaramwibagiwe nubwo habaye gusubirana ntabwo umwana wabo wabaye shyashya kubera ibyabaye byateye hagati yabo bombi igikomere gikomeye ku buryo byabagoye no kukiganiraho kutabiganiraho byatumye Cyprien adasaba Dafroza imbabazi kubera icyo kintu kibi yari yaramukoreye Cyprien rero yakomeje kugendana ikintu cyipfunwe n'inkomanga ku mutima kubera ko yari yarafashe icyemezo cyo gusenda Dafroza ahubutse adafashe umwanya wo gusuzuma icyo yaregwaga atanamuhaye umwanya wo kwisobanura Rugamba yagerageje uburyo bwose bwo gutanga ikiru kuri iryo kose yemeraga mu bihe bitandukanye icyo kiru cyagiye gifata amasura atandukanye hari ibisigo yahimbiye Dafroza bikumiye mu gitabo cyitwa Cyuzuzo yanditse muri icyo gihe ukabona ko wenda ibyo yananiwe kuvuga atabashije kubwira n'umugore we yarebye ubundi buryo abishyira mu nyandiko mu bindi bihe akamuha impano
akanakora ibishoboka kugira ngo agubwe neza. Yatanze ibintu byose yashoboraga gutanga ariko kuganira biranga. Uko kuganira kubuze habuze ubwisanzure kuri bombi. Urukundo rwabo nirwasubirana uko bikwiye. Ndafroza ku ruhande rwe yasubiye mu mwanya we w'umugore n'umubyeyi ushaka kubabarira umugabo we no kumukunda kuko yari umugore usenga koko. Indi ngaruka yacyagikomere Rugamba yari yaratewe no kubura Saverina cyatumye Rugamba ajya gushaka ahandi umunezero w'urukundo. Nuko mu guca inyuma umugore we biza kuvamo umwana w'umukobwa yabyaye hanze y'urugo ku wundi mugore. Uwo mwana Rugamba yaramwemeye amureresha mushiki we. Dafroza aho bimenyeye byamubereye ikindi kigeragezo kitoroshye, ariko asaba umugabo we ko uwo mwana yaza mu rugo akarerwa hamwe n'abandi akanemerwa agahabwa izina ry'umuryango rizwi ku mugaragaro. Buri wese yakwibaza ati Dafroza ibyo bigeragezo yabyitwayemo gute? Dafroza mu bigeragezo yiziritse ku kwemera kwe. Abindahemuka kuri batisimu ye yakundaga Bikira Mariya agakunda no kuvuga ishapuri. Asabira umugabo we kugira ngo agarukire Imana amufitiye impuhwe atamucira urubanza kandi amugirira ibanga. N'igihe yari agiye gucika intege akitabaza isengesho ry'abandi. Yakomeje gusenga no kubabara kihangana agakomeza gukunda atura Imana imibabaro ye. Yari umubyeyi ufite imbaraga z'umutima kandi urera neza abana be. Yakomeye ku isezerano ryabo ryo gushyingirwa kuko yabonaga ari umushinga w'Imana yabinjijemo kandi utari uw'igihe gito, ari uwo kugeza ku ndunduro. Yubahiriza inshingano ze mu rugo nk'umugore n'umubyeyi. Yafatanyaga n'umugabo we mu burere bw'abana mu mpande zinyuranye, ariko mu bijyanye n'uburere nyobokamana niwe wenyine wabyitagaho. Umugabo we yamwemereye ko abana bahabwa batisimu bakiri bato nacyo kiba igitangaza, ariko Dafroza bari we wita ku burere bwa Gikristu, gutoza abana isengesho, kubategura mu yandi masakramenti y'ibanze, kubajyana mu misa yo ku cyumweru n'ibindi. Dafroza yari mutima w'urugo aho yakiraga abagize umuryango wabo mugari. Ntabwo byari bitangaje ko wasanga nk'abantu bagera kuri 25 baba mu muryango wa Dafroza, baba mu muryango wa Sipiriyani ndetse n'abandi. Mu mwaka w'1982 ubuzima bw'umuryango bwarahindutse. Sipiriyani yararwaye araremba bikabije. Yararwaye indwara idasobanutse. Abaganga babura icyo bakora, ariko Dafroza yizirika ku kwemera kwe. Yaravuze ati narezwe Gikristu, sinshobora kujya kubaza abapfumu icyo nakora. Bavandimwe, koko ngo byose bihira abakunda Imana nk'uko tubisanga mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma mu mutwe wa 8 umurongo wa 28. Icyo gihe cyabaye nk'igihe cy'umwiherero w'abashakanye. Nta wundi washoboraga kwita kuri Rugamba uretse Dafroza wenyine. Dafroza rero yamubaye iruhande cyane, amugaragariza urukundo, aramwitangira atizigamye kandi ari nako amusabira. Yisungaga n'isengesho ry'abandi, urugero nk'ababikira b'abasomisiyo aho yakundaga kujya gushengerera. Ni muri icyo gihe yahuye n'abagore babiri basengeraga mu itorero rya Pentecoste, Luisa na Alodia. Umwe muri bo bari bariganye yari kumwe na murumuna we. Abazana gusengera mu rugo. Nabo baza kumutumira ngo bazajyane gusengera mu ikoraniro ryabo. Yarabemereye ariko babwira ko atazava muri Kiliziya Gatolika.
Ibi rero byabaye nk'ikorosi mu buzima bw'imisengere ye rizaganisha umuryango wose mu buzima bushya ubuvuzima buvuguruye muri roho mutagatifu. Dafroza yahise amenya isengesho muri roho mutagatifu icyari cyo. Aramwifungurira mu buryo bushya nguko uko yasendirijwe roho mutagatifu. Mu byukuri kubatazi senderizwa muri roho mutagatifu icyari cyo ni uburyo bwo kuvugurura amasezerano y'abatisimu bwamenyekanye igihe habayeho ivugururwa muri roho mutagatifu muri Kiliziya Gatolika guhera mu mwaka w'1967. Icyo gihe Dafroza yumvise urukundo rutagereranywa Imana imukunda kikaba kimwe mu bimenyetso by'umuntu wasenderejwe. Yarushijeho gucengera mu buzima bw'isengesho maze afata kimwe mu byumba by'inzu yabo agihinduramo icyumba cy'isengesho. Avuga ko icyo gihe yasenga agashishikaye ashyizeho umwete. Mu buzima bwe nibwo yumvise abana na Yesu koko nk'uko umuntu abana n'undi bakaganira nk'inshuti iganira n'indi. Roho Mutagatifu yamuhaye imbaraga zivuguruye zo guhangana n'ibazo by'ubuzima bwa buri munsi cyane cyane iby'uburwayi bw'umugabo we. Cipriani nawe ku ruhande rwe icyo gihe cyatumye yitegereza Dafroza akareba imbaraga ashyira mu masengesho abona impinduka ubwo buzima bushya bwazaniye umugore we byose bikamutangaza. Yakozwe ku mutima cyane n'ukuntu Dafroza amwitangira atizigamye kugira ngo amufashe uko abishoboye kose. Nuko akibaza ati izi mbaraga n'ubu bushobozi bwo kunkunda bigeze aha nibimukomere namuteye bitewe n'uko nitwaye abikuraye. Izi mbaraga aho ntizaba ziba kuri ya mana atigeze areka gusenga na rimwe. Naramubabaje bitavugwa ariko we yanyituye urukundo gusa. Iyi mana uyu mugore wanjye asenga nanjye umunsi umwe nzayisenga. Arongera ati ndagomba gucishwa bugufi imbere y'Imana kugira ngo nanjye izansure. Mwaka w'1982 inzego zibishinzwe zafashe icyemezo cyo kumwohereza kwivuriza mu Bubiligi ajyana na Dafroza. Mu ndege rero habera igitangaza gikomeye. Cipriani yumvise ubushyuhe mu mubiri we wose, yumva n'ibimenyetso byarangaga uburwayi bwe bigenda bikurwaho gahoro gahoro. Indege yageze mu Bubiligi yakize ari muzima rwose. Ibizamini byakozwe kwa muganga bigaragaza ko ntacyo arwaye ari muzima. Imana yaramwikirije. Ni muri icyo gihe rero yanahuye nayo arayigarukira. Maze isengesho rya Dafroza riba rirasubijwe. Byari nyuma y'imyaka 17 Dafroza yubakanye urugo na rugamba. Ubwo Dafroza yari umugore usenga nawe avuga ko yahindutse bundi bushya, bivuga ko hari uburyo bushya yahuye n'Imana noneho ari kumwe n'uwo bashakanye. Iyo ngabire yo guhinduka yatashye mu muryango wose. Muramukazi wa Dafroza, nyina wa Dafroza bose baravugururwa. Umubano wa Dafroza na Rugamba nk'abashakanye waravuguruwe ku buryo budasubirwaho. Rugamba yaciye bugufi none wasaba imbabazi umugore we Dafroza, nawe aramubabarira bikwiye ku mutima. Arakundwa akazwa. Na wa muramukazi we babanaga amusaba imbabazi aramubabarira, maze umubano mushya wa bose uba nk'itara rimurika mu mwijima. Ibyo bimaze kuba, Dafroza ku ruhande rwe wabonaga rwose yagabanutseho nk'imyaka 15. Abana babo nabo babonye ko guhinduka. Hari umwe muri bo uvuga ko imibanire y'ababyeyi babo yahindutse, batangira kubabona bagenda bafatanya ibiganza barebana akana ko mu jisho nk'abafiance, bakabwirana amagambo ahunda agaciro, kandi ngo guhera ubwo bakoreraga byose hamwe harimo no kujyana mu misa, ndetse n'abantu bose bikabatangaza kuko
kuko bitari bisanzwe mu muco w'abanyarwanda kuva icyo gihe umuryango wose nta ubuze batangira gusenga basengera hamwe nyagasani yarabayoboye batangira yamamaza butumwa ibikorwa by'impuhwe bashinga ikoranira iwabo uko rigenda rikura ryimukira ni chapelle y'ababikira bamaze kugera i Kigali mu 1989 batuye ku Kimihurura bakajya gushengerera mu babikira b'abasomisiyo bakajya mu misa ku Baseliziyani bashinga komunote ya Emmanuel kwa 9 1990 nyagasani abazanira abavandimwe benshi maze babinjiza mu nzira y'ubutagatifu Yesu ashima kuza gutura iwabo mu isakramentu ry'Ukaristiya ryimitswe muri chapelle yo mu rugo rwabo mu kwezi kwa gatanu 1993 maze babashyizwe igorora Bavandimwe hari ikintu abandi bagore twakwigira kuri Dafroza ku buryo yatubera umurinzi w'ingo zacu Dafroza azwi nk'umugore wihanganye mu bigeragezo ndetse ibigeragezo bikomeye yanyuzemo mu buzima bwe yubaka urugo n'urugero rw'ubudatezuka ukwihangana no kudahindagurika ni wa wundi waruzi ku rugo rufite agaciro k'igihe kidashira imyitwarire ye yagaragaje ukwigoma kudasanzwe mu byukuri yari afite imyitwarire y'umuntu uri ku rugamba kugira ngo umushinga wo gushyingirwa Imana yabinjijemo utaburiramo akawitangira akemera gutanga ikiguzi cyari gikenewe ni umugore wababaye cyane ariko kandi wababariye cyane umubabaro we ntiyawupfushije ubusa kuko yawuhinduye ituro rizima ashyikiriza Imana kugira ngo igarure umugabo we mu nzira zayo imbaraga z'umutima zamuranze abifashijwemo n'Imana zatumye arokora umugabo we umuryango we na ubwe yarwaniye ishyaka Imana kuko yarwaniye ingoma yayo Dafroza rero yakoresheje intwaro zikomeye arizo sengesho kuko rero ibanga ry'imyitwarire ya Dafroza nuko yari umugore wabaye mu isengesho igihe kirekire yahetse umugabo we mu isengesho ntigeze amucira urubanza ahubwo yaramufitiye impuhwe ibyamubayeho yabihetse nk'iyobera mu kwemera mu kwihangana mu kwizera n'ituze yizera ko hari igihe azahinduka Imana yizeye ntiyamutereranye yatumye umugabo we ayigarukira kuko kandi nta wizera Imana ngo aheke amaboko cyangwa se ngo atamazwe irindi banga rya Dafroza nuko yari umugore w'umunyarwanda kazi nyawe umugore w'umunyarwanda kazi nk'uko umwe mu bakambwe yigeze kubivuga ati nugira ibanga ni wa wundi uzi kubabara ntatakaza umutwe mu byo akora agahora atekereza umugabo we n'abana be akemera kubitangira ibiranga umunyarwanda kazi iyo byinjiwemo n'indangagaciro za gikirisitu birabengerana cyane ikindi twavuga nuko Dafroza yagiraga abantu inama nk'inararibonye uburyo abayeho bwatumye agira inama zubaka abwira abagore bamusangizaga ibibazo bari bafitanye nabo banabo bashakanye hari umwe yabwiye ati mwana wanjye sinzegere numva uvuga ngo umugabo yakunaniye niba yakunaniye ubwo niwe uzaba waramunaniye abwira undi ati iyo umugore avuga ko bitagenda neza hamwe n'uwo bashakanye ni byiza ko yibaza niba yaramusengeye bihagije iyo ikigeragezo kije si ngombwa kwirakaza aho ugomba kwihutira kugisengera kuvuga ayo magambo bishobora gufatwa nk'aho atitaga ku mibabaro y'abandi kandi nyamara byari uburyo bwo kubereka inshingano zabo zo kurinda ubusugire bw'urugo batajenjeka badacika intege ku bitero ibyari byo byose ubona ko Dafroza yasangizaga abantu iby'imyaka myinshi yamaze asabira umugabo we n'igihe umugabo yari amaze no kugarukira Imana
ntabwo Davuroza yaretse kumuheka mu isengesho ahubwo yaramusabiraga cyane cyane nk'igihe yabaga yagiye mu butumwa bw'akazi hari igihe yabwiye umwe mu bagore bamugishaga inama ati ni ngombwa gusabira abagabo bacu iyo wanjye agiye mu butumwa ndabyuka mu gicuku ngapfukama ngasenga ngasaba Imana kugira ngo imurinde ibishuko imufashe kutabigwamo kuko ari byo byamugusha mu cyaha gutanga inama byajyanaga no kwakira neza no gutega amatwi abamuganaga bose nk'abana be yarekaga uwo yakiraga akavuga yisanzuye akamutega amatwi uwe arimo amusabira bucece nuko akamuha inama ikwiye kandi waje arushye akava ruhutse kandi ahumurijwe uwamusangizaga ikintu cyabaga kiremereye cyane yaramubwiraga ati tugiture Yesu hari n'igihe yakoraga umwiherero w'umunsi umwe cyangwa agakora urugendo nyobokamana akaniyiriza asenga afatanije n'uwo yaraherekeje hari umubyeyi umwe wigeze kuvuga ati giye nabaga ndi kumwe na Dafroza numvaga nkunzwe cyane yarankomezaga bigatuma mwifungurira nkamusangiza byose nta nkomyi iteka yabaga yishimye amwenyura niyo twabaga tuvuga ibintu bikomeye cyane ibyo namubwiraga byose yabyakiranaga ubwiyoroshye akagumana akanyamuneza ndahamya ko ubuzima bwe bwari isengesho rihoraho ryirekuriye nyagasani turebe Dafuroza nk'urugero rw'ituze n'umwigisha waryo uko yagiraga ituze nako yagiraga inama abandi kugira ngo ituze kugira ituze mu bibazo bahuraga nabyo hari umubyeyi yavuze ko Dafuroza yamutegaga amatwi atuje cyane maze yarangiza undi akamubwira ati rero muvandimwe ntabwo ushobora kubonera umuti ikibazo niba udatuje uratuza hanyuma ukakira kenshi tubabazwa nuko tudashobora kwakira ibintu uko biri turatwifuza ko ibyatubayeho bituvaho vuba bikajya kure yacu tudafashe umwanya wo kubyakira tuteretse nyagasani uburemere bwabyo mbese byareka kuba bite umitwaro niba tutabyakiriye Dafroza ari umugore usabira abandi akanabigisha gusenga Dafroza yarasengaga agasengera abandi kandi akaba n'umwigisha wo gusenga yavugaga agaciro ko gusenga ati ntibihagije kuvuga Yesu umubwira abandi ahubwo ni ngombwa gufata umwanya wo kuvugana na Yesu yakundaga gushengerera cyane maze akabitoza abandi mu magambo yumvikana hari uhamya bw'umugore umwe wavuze ko umunsi umwe baganira kuri iyo ngingo umukobwa w'ucura wawe yaje kwicara ku biro bya Dafroza maze aramukurikira abwira umugore ati ibi nibyo Yesu adusaba kwicara ku bibero bye tukahaguma umwana aguma mu gituza cya nyina ntacyo avuga nguko gushengerera hari n'umugabo wakozwe ku mutima n'uburyo Dafroza yabwiraga abashakanye bakurikiraga inyigisho z'urukundo n'ukuri ku bijyanye no gushengerera avuga ati gushengerera ni nk'umwana wonka anaguyaguya ibere rya nyina umwana na nyina bakarebana ibyo Dafroza yabivugaga nk'uwabibagaho uko yari yarabihawe akabyiyumvamo maze akamenya kubisobanura ku buryo bigera kuri buri wese n'utabifitemo ubuzobere Dafroza yari umugore w'umutima ubwo buzima bw'isengesho bwamuhaga guhora atuje ari mu buceci ntiyasamaraga kuko yari umugore w'umutima umugumyabanga utarashakaga kwigaragaza yavugaga icyo yumvaga ari ngombwa kuvuga ibindi byose akabibika ku mutima yicishaga bufi cyane akanabaho ku buryo bworoheje hari umugore wakundaga kumubwira ati kuki mwitwara nk'abakene we ati ahubwo turakize kuko tuzi Imana Dafroza yari n'umugore uzi kwiyitaho kumenya Imana no guca bugufi ntabwo byamubuzaga kwiyitaho buri gihe wabonaga yambaye neza yizihiwe mu gihe cye
abantu bitiranyaga gusenga no kutiyitaho kandi nubwo yahaga abandi inama nawe harizo yagishaga ndetse bigatangaza kuko uwo yasabaga inama yabonaga amurusha byinshi. Hari umugore uvuga ko hari igihe yajyaga gusura Daforoza bakavugana iby'imyambarire yari igezweho akamubaza ati iyi kanzu niki byajyana akamwereka byinshi mu byo yari afite undi akamufasha guhitamo ibijyanye imyambaro ye ntabwo yari ihenze nubwo bari bakize ariko yahoraga arimbye akambara kaberwa nta bikabyo mu myambarire kandi nta no gusuzugura iyo ngingo yafataga umwanya wo kwita ku mubiri we nkuko yitaga kuri roho ye maze ukabona ari umugore wuzuye. Hari imwe mu nama yatangaga abwira abagore ati ni ngombwa ko twiyitaho kugira ngo twizihire abagabo bacu. Daforoza kandi yari umugore w'umukozi guca bugufi kwe kandi ntikwamubuzaga gufata inshingano. Ntabwo ari wa mugore wari uraho gusa inyuma y'umugabo we mbese utagaragara. Birumvikana ko kenshi yarikaga Sipiriyani akaba ari we uvugira urugo rwabo ariko nta na rimwe yagatinya gufata inshingano ndetse n'izikomeye. Umubyeyi wabanaga n'abana be akabana kandi n'abandi bana kandi bose akaberera imbuto. Yigeze kuganiriza umwe mu nshuti ze hasigaye hafi icyumweru kimwe gusa ngo bicwe. Daforoza yabwiye umwe mu nshuti ze ukuntu yari yishimiye ko abana be bose bari baremeye guhabwa penitensiya ku wa gatanu mutagatifu mu 1994. Daforoza yari umubyeyi mwiza kandi ntibigarukiye nyine ku bana be gusa ahubwo bikagera no ku bandi bana cyane cyane abo yigishaga agatigisimu ku Kimihurura abategura guhabwa amasakramentu ndetse bikagera no ku basore n'inkumi yakururaga abaganisha ku isengesho agaherekeza abari mu bibazo akabatega amatwi n'urukundo n'umutima wose akabafasha guhitamo neza mu buzima ugushaka kw'Imana. Yari n'umubyeyi kandi wabagize komunote ya Emmanuel yose ibyo bikamuha kwitwa umubyeyi wa bose. Abamwegereye bose niko babyumvaga nawe niko yabibonaga. Bamaze kumenya ko bari ku rutonde rw'abashobora kwicwa babajije Imana icyo ibashakaho maze ibasaba kuguma hamwe. Imwe mu mpamvu yari ukudasiga kominote ya Emmanuel bari babereye ababyeyi. Daforoza yigeze kubwira umuntu umwe ati kominote ya Emmanuel ni abana bacu. Ubwo mubyeyi yabugaragarizaga n'abakozi bo mu rugo yitaga ku mukozi we wo mu rugo nk'uwita ku mwana we bwite bagafatanya imirimo akirinda kumuvunisha. Wabonaga baganira nk'abareshya umukozi yisanzuye bitamubujije kubaha umubyeyi. Yashakaga ko bakomeza amashuri akabaherekeza kugeza bashyingiwe ndetse na nyuma yo gushyingirwa. Daforoza amaze gushinga urugo yaretse akazi ko hanze yitangira kwita ku rugo kwita ku mugabo we no ku bana be byatumye ababa hafi nta burangare ndetse na gahunda zose kubitaho nibiburi. Hari urwandiko rugamba yanditse we na Daforoza mu mpera z'umwaka wa 90 aho avuga ko Daforoza ajya mu misa mu gitondo kugira ngo aze kubona akanya ko kwigisha abana babo nimugoroba. Ariko uretse imirimo isanzwe yo mu rugo yanagurishaga amata abaguzi bakamusanga imuhira. Nyuma aza kuyagurisha ndetse yongeraho n'ibirayi mu iduka ryari hafi y'isoko rikuru rya Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ni naho yamenye abana bo mu muhanda bazaga kumwiba ibirayi bakoresheje agasumari bashingaga ku gati maze bari kure bagakurura ibirayi. Daforoza abibonye aho kubirukana arabiyegereza maze baraganira batega amatwi yumva ibyo bakeneye atangira kubibazanira aho ngaho bari bari akabigisha gusenga nabo akiga indirimbo z'iyobokamana babaga bazi maze bagasabana. Abona ari abana bafite ubwenge. Abiganirije umugabo we basanga cyaba igikorwa cy'impuhwe cya kominote ya Emmanuel yose. Havuka rero igikorwa cyo kwita kuri aba bana cyaje kwitirirwa abo babyeyi bamaze kwitaba Imana. Centre Cyprien
enda Froza Rugamba ariyo sisidari mubona hano hafi inkomoko yayo ni imana ariko iciye mu mutima w'impuhwe wa da Froza. Da Froza yari umugore ukunda kwita ku bakene, yakiraga abashonji we, abafite inyota, abadafite icyo bambara, abarwayi, abakeneye inama n'isengesho, maze bose bakabona icyo bakeneye igihe bagikenereye. Yari afite ubusitani iruhande rw'urugo rwe, aho benshi bacaga, maze imyaka yakwera agahamagara abagore b'abakene bakaza gusarura. Agatumaho abagore b'abakene kugira ngo abafashe ndetse n'abana b'abakene akabarihira amashuri. Ibyo byose bigakorwa yabyumvikanyeho n'umugabo we Cyprian. Da Froza yari umunyamabanga wa Rugamba akaba n'umujyanama we kandi agahora musabira. Bavandimwe, niba Rugamba yaramenyekanye nk'umuntu wari ku rugamba rw'ubumwe, rw'amahoro, urukundo, ubuvandimwe n'ubutabera, nuko Da Froza yumufashagamo akamushyigikira. Rugamba yamugishaga inama undakazimuha, ariko bombi banabanje kugisha inama Imana kuko buri gihe bashaga gukora ugushaka kwayo. Rugamba iyo yabaga ateye intambwe hari abantu bakomeye yagombaga kubonana nabo agiye kubasaba ko haba impinduka zatuma amahoro abaho mu gihugu. Da Froza yasigaraga apfukamye amusabira kugeza igihe agarukiye. Ijambo rya nyuma yavugiye imbere yabaje kubica bari babahurije hamwe niringire, mwatwemereye tukajya muri chapeli kuramutsa Yesu ubwa nyuma. Bigaragaza aho umutima we wari uri, koko aho ubukungu bwawe buri niho umutima wawe uburi. Ubukungu bwe bwari Yesu yasanze hamwe nabe. We naho umwanzuro twafata nyuma ibyo tumaze kubabwira byose twawusanga mu gitabo cya mwene Siraki umutwe wa 26 guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa kane. Aragira ati, hahirwa umugabo ubana n'umugore w'umutima, iminsi yari kuzamara izikuba kabiri. Umugore w'umunyamwete ashimisha umugabo we, imyaka y'ubuzima bwe bwose azayirangiza mu mahoro. Umugore w'umutima ni umugabane utagereranywa maze ukagabirwa utinya Uhoraho. Baba bakize cyangwa bakeniye, umutima wabo uhora ukeye kandi igihe cyose uruhanga rwabo ruzahora rwishimye. Kristo Yesu akuzwe. Ndakuramutsa Maria, ushimwe mwana w'Imana, kandi ushimwe kuri Yesu umugisha, na Yesu umwana byarasinzwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana, bari dusabira abanyabyaha kuni bizapfira. Mwamikazi w'ingo zacu, tabara abakristu, Cyprian na Da Froza, namwe bana mwapfanye nabo, ku izina.